mbere yuko dutangira ikiganiro ko usa neza uranseka robo umwerekanye neza uyu muntu murabona ukuntu yambaye urasa neza byataye nkubonye watebeje ariko njyewe ncishamo nkatebeza tuko ndabikunda ariko hano badutunguye kabisa ni ubwa mbere nje hano natebeje iyo waranabyutse ndavuga ariko aritebereze nabonaga ari byo bintu numva ashaka kwambara uno muruteli na ne uyunguje gute buriya nta sinzi njya muri garide robe ukavuga uti ngomba guterereza hari ukuntu mbyuka nyine ariko kenshi nkunda kubitekerezo mfite nka mu gitondo nk'ikiganiro cyangwa se n'ibyo nk'ukora kuri radiyo cyangwa kuri televiziyo nkabirarana nkavuga atariko sunze agenda anambaye iki ubwo rero iyo mpanze nijoro mbikura muri garide robe nkabitereka ahantu hamwe ubundi ngahita nimanukira ariko noneho ubundi mfite umudizayina wangiye ujya unyambika bita wisiti karazi kenshi ni nawe umutiramo yitwa dj brian tugiye kuganira nawe by'umwihariko turaza gukora ikiganiro gitandukanye n'ibyo twagiye dukora byose mwagiye mubona nk'umukobwa DJ by'umwihariko ukomeye hano mu rwanda utanga ibitekerezo bye ku ngingo zitandukanye by'umwihariko akenshi abakebura urubyiruko ababwira ati mwabantu mwaretse tugakora kenshi nibyo ngibyo bavuga brian ariko nawe afite ahantu yavuye tugiye kuganira na brian ku rugendo rwe mbere yuko ari umudiji brian yanyuze mu biki mbere yuko abigeraho brian yabigezeho ati niki cyari bimufashije ese afite umuntu wamukuriye ukuboko akamujyana kuri radiyo kudica cyangwa kumwigisha ukuntu ziriya mashini abadije bakoresha zikora akantu ku kandi muraza kumumenya ahandi umeze neza brian ngewe ubundi bumva ameze neza buri gihe nuzajya mbona ujye ubona ko umeze neza kuba nabyutse nkumva ndi muzima uhita numva ko umeze neza nta mafaranga ufite nabwo nta kintu ntaho naba nta n'igiceri cy'ijana mfite nshima imana ibibazo ari igihumbi nabwo nta kintu nta n'ibi bakuba ndi muzima ejo biba bizagenda neza kubwushake bw'imana none ubwo mbw'imbaraga uzikura zo kuba waca mu bibazo ukihangana ubwa bifata nkaho ntabihari ubuzima bugakomeza mbw'imbaraga nzikura muke mu buzima nabaye mbona cyane bitandukanye n'ubwo ndimu niyo mpamvu rero nta mfite nta ntafite rwose pfa kuba mbyutse nkumva ndi guhumeka mpita numva ibintu byose arisaba yego mwabyumvise dj buriyane ni umukobwa w'umudije w'umuhanga by'umwihariko muri iyi minsi njya mbona kenshi uri kuri royo tv ayi ni kuri royo fm nkurikije sosho media zawe kuko nizo zo ndeberaho buriyane ubundi ni muntu cyo wakubwira abantu ko uri muntu ki uhereye ahandi mu buto uko wari wiyizi uwo abantu batazi kuko tukubona uvuga ibiganiro mu biganiro bakavuga ati briane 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 waki waki umugani wawe wow. <laughs> briane ni sha Brian rero njyewe abantu babona hano sibyo abivuze ne ko tujye gukora ikiganiro gitandukanye nibyo njya nkora bagiye banza aba bana twabayeho muri ubwo buzima bwangeye kubabwira barimo baransaba ati seburiya wajya uvuga ubuzima bwawe wabayeho kuko wenda hari uwo bishobora gufasha ndavuga ko se wampunganiye kubera ikintu ashobora kubivugaho urumva rero ngewe abantu banzi hano mu rwanda banze nyuma y'imyaka ngira ngo ubu ni uwa gatandatu kuko ndumva ari bwo mwaka maje m'undi mu rwanda imyaka ni itandatu bamenye ariko noneho rero ngewe ubuzima bwange menye ubwenge ndi umwana nakuze mbona ndi kumwe na mama ariko nkura mbona papa aza mu rugo kuko papa mwange si umunyarwanda aza ameze nk'uri gusaba mama imbabazi sinari imbizi ko nari umwana nyuma nibwo mama yabimbwiye ko yamusabaga imbabazi nakuze mbona ndi kumwe na mama icyo gihe mama yakoraga kuri fayisali ari umuganga nza gushya biba ngombwa ko bamvura we akanyitaho cyane baranamwirukana n'icaye mu mazi nshya ku kibuno ni ntakubaganaga amazi ari kuri iresho nyagwamo y'ubugari yego ariko nari nyiri umwana cyane urumva nibwo ubwenge bwarangira ibyo ndabyibuka mama rero aricara aramvuza ariko ngo mbona papa aza nyine mu rugo gusaba imbabazi mama nyine yarabyanze kuko mama yaranatwita yenda kubyara ko twidufuka turi abana babiri yego ni ngewe na murumuna wanjye awange mutoya hanyuma rero mama kubera ko yari yarize ibintu by'amategeko mbere yuko ajya muri ibyo ngibyo by'ubuganga n'ubundi baza kumuhamagara kuri kuri supureme niho uri n'ubundi bwayakoreraga kugeza nyine abaye umukecuru hanyuma rero papa nyuma yaje kubwira mama aramubwira ati se yari amaze gushaka undi mugore ubwo ari nk'aho ari we mukazi data wanjye mukase wanjye mukandazi nturi kumva noneho rero papa aza kubwira mama bwate se kubona ufite abana babiri wama uyu nguyu nubwo wanze ko wenda dusubirana nka nkuko ari we mukuru nkamufasha kwiga nawe nyine tugafashanya ukazabizi ukamureba ntugire ikibazo cy'uko mfite undi mugore umwana igihe umushakiye si kure uko twe muri gacu n'ikimihurane naho kavukire yanjye papa nawe yabaga kimisagara n'uwo mugore we wundi ubwo rero mama nyine yumva kuko ni nibyo niba umwana we azajya amubona kandi akaba afite n'undi muto nawe agomba kwitaho ubwo ni no muri icyo gihe atari afite n'akazi arantanga njya kwa mukadata wanjye rero ariko mfatwa nabi cyane nabi cyane kwa mukaso hano i kigali ego kimisagara bamfata nabi ngo akubitwa bikagenda gute nyuma rero ngewe buriya abantu batabizi ngewe nigeze kuba imbobo hari akimisagara ntabwo bishoboye eee yabaye imbobo kimisagara izambobo zitoragura byagenze gute buriyani nyine urumva bamfataga nabi bamfataga nabi bakanywbitaba kanyima ibiryo kandi narigaga muri pirimeri noneho rero kubera ukuntu nataga inzara ikanyica urabona kimisagara hariya hari ahantu bapakurura kimisagara ku isoko barapakurura mu gitondo kare imbuto ibitoki ibintu byinshi abantu baba kimisagara barabizi noneho kuko nahacaga mbona hari abandi bana bari gutoraguramo nka se ku bundi nanjye ntaho inzara ikanya icaga nzinduka ngiye kujya ku ishuri nkagenda hariya muri iriya rigori nyine ya hariya kimisagara nkatoraguramo ibinyomoro imyembe nkabishyira muri baga ntajya ku ishuri birimo noneho abandi saa sita twari zijya gutaha nkaza ngiye kubirya abandi bajya mu rwo kurya nanjye nkajyayo kuko naragendaga n'ubundi bakaba inyuma nkajya nk'inyuma y'inzu nkarya bya bindi natoraguye hanyuma rero nkongera ngo si uko twigaga mu gitondo na nyuma ya saa sita noneho rero kubera abana baharaguhora bambona nturaguza mu gitondo dutangira kumenyerana bararaga kiraro cyo kuri mazi we wigeze urara mu kiraro naraharaye cyane cyane ariko ni uko abantu bari gushidikanya kugira ngo ntabwo bagomba kubishidikanyaho kuko ngewe ni ubuzima bwange nyine ni ubuzima bwange nabaye mu bintu byose nakorerwaga mama wanjye ntabwo yari abizi ndetse na papa wanjye wanjyanye ntabwo yari abizi kuko papa wanjye yari afite amafaranga pe hanyuma mukanzu wamenyaga ubuzima uri mu ndetse akanambwira atukazi ukabwira papa wawe ananankubita cyane nkumva nta n'impamvu kubi kuko ubwo dejanine narabonye ko ari mama wanjye wambyaye anyanga na papa wabyaye bose baranyanga ubwo rero natangiye kuzajya amenyerana n'abo bana bariya batoraga kimisagara agakimisagara nk'inyine tukazatuganira nk'ababwira nyine ubuzima bwanjye mbayemo mu rugo bakambwira atuwe n'uzajya uva ku ishuri uge uza kutureba banjyana kunyereka ahantu munsi y'ikiraro nyine bagangikaga nyine ku bikarito bakambwira ati kwey tuba twagiye gutoraguza mu kimoteri ngo ngo cyo mu kove baba bafite nyine ibintu batoraguje nyine ibyo bakiri baba bataye bino biryo mwirirwamuteka mukamena imisiki eeebwo nibyo ni rero mbaho muri ubwo buzima nkazajya njya njyamva ku ishuri nkagenda kubareba rimwe na rimwe no gusubira ku ishuri bikanga tukajyana gutoraguza muri icyo kimoteri kiyo ruguru no muri tukabitoraguza tukaza kugenda gusubira kuri bya bikarito saa kumi n'imwe zagera amasaha y'abanyeshuri bavuye ku ishuri ntange ngataha ubwo mama we yaba ari buze nko kunsura kuko byagezeho na mama bakazajya bamwangira akaza kunsura ariko rimwe na rimwe yaba yaje kunsura. bakankarabya bakanyambika icyo gihe bakanatekana inyama bakumva uwo mugore akambwira ati uraramuka urakubitwa ntabwo ubu n'abasaza be nabwo na musaza we n'abasaza be babaga muri urwo rugo rwacu urumva papa wanjye we yari umuntu ubyuka mu gitondo akigendera akagaruka ukundi mugoroba ntabwo yabaga azi ibintu byabereye mu rugo yabaga abona yuko nyine abana bose turi mu rugo ari ibintu bisanzwe ubwo rero mama yaba yaje kudusura nkaryo ariko mama agasanga mfite imyenda nakuye mu rugo yabimbaza nkamubwirana ingi indi barayinguriye iri muri garide robe ntago nyambara ngiye gusenga kugira batankubita ariko uwo munsi nanjye nkarya inyama buriya ndi mu bantu bajyaga barya nshonje kandi ndi mu rugo bahora bateka ntibaguhe ibiryo ntibabime pe ntibabime ntibabime uwo mugore mbega aranjujubya mama yagenda nyine nkongera nkisubirira kuko ndabona ko ni mu burito kwa buri wa gatandatu papa n'uwo mugore bajyaga bajya guhaha ngo ka muhanda bajyaga bajya guhaha nyine ukabazana inyama izo bakaranze rimwe na rimwe nkanaziba nageganjye niba inyama mbisi nagega niba nk'inyama mbisi nyine nkayihisha bari kuzikata nkaza gucunga bagiye nko nkaza gucunga bagiye nko mu nko mu cyumba ayifata nkayishyira ku cyuma nkacishaho nyine nkacishaho ku mbabura hirya ari kurumva ko ntabwo yabaga ihiye kuko n'ubundi ni injurano yabaga ari injurano ubwo rero kenshi naryo agaruka nka mama ageze nko muri wikendi rero papa yiriwe mu rugo nkigendera nkajya kwirebera aba bana tukajya gutoraguza rimwe na rimwe tukajya gutoraguza nyabugogo naho ndibwa ko hari ahantu habaga ikimoteri waryagaye ibya biri mu kintu kirembo buriyani imigati bataye nyine ibintu z'imbobo zitoraguza ikintu ntigeze mbasha kunyweho nabwo ariko atari uko nta ntakinywe kuko ntagishakaga nicole nabwo si uko nta mwanya nabonaga urumva nabaga mvuze yuko nabwo ni impinda ndi bukubitwe urumva njye narwanaga no kugira ngo ngende njye urumva tujye gutoraguza ibyo bintu tubirye hakiri kare vuba bive mu nzira njye nita kandi nkumva ndanyuzwe nkumva nta kibazo mfite gusa numva mbabaye nibaza se kubera icyi mama wagira nkaho ari papa mukaso ntabwo wamubazaga nk'impamvu ataguhaye ibiryo nk'impamvu agutwara gutyo naranamutinyaga cyane kuko yari ankubitaga biteye ubwoba mu rugo habaga ibiti by'imyembe n'amapera ariko nanahanuraga n'umwembe nkakubitwa koko pe akandi bivuga ko hari igihe kimwe papa yigeze kuva ku kazi arakomanga njya kumukingurira ngiye kumukingurira nyine anyura mu ntoki mva ndakonje arambaza se ko konje intoki ndamubwira ngo nange ndi koza amasahani eee iryo joro narakubiswe wumve ko izo nkoni zo muri ubwo bwana njye nkizibuka ndacyazibuka cyane akuziza ko wavugishijwe kuko nyine nabimubwiye ntabwo nari ibyemerewe kuko urwo rugo nabagamo nabari banjye nari ntituture umuntu atwangiye tubireba uko uri uwo mugore hari n'abandi bafamiye bo muri uwo mugore basaza be noneho n'abana abereshangaze nabo babagaho ubwo rero usibye ko imana yanjye nk'abana twabanye muri icyo kiraro abo nibuka ni babiri bo baranakuze hari uwitwa jire yanagiye hanze uba muri amerika turanavugana hari n'undi witwa Eme yaranashatse nawe afite umugore ubuzima bwarahindutse nabo bagiraga ibyo bibazo by'uko mu miryango twara abana gani nabo bantu bajyanaga nyine twajyanaga gutoraguza bo nyine bari barabaye imbobo ntabwo nigeze menya ngo baje mu muhanda gute gusa nyine nabonaga ari abana b'imbobo nyine tubana mu buzima bwo kujya gutoraguza ibyo bintu mu kimoteri tugasangira rimwe na rimwe tukaryamana kuri ibyo bikarito ukanararayo rimwe na rimwe urumva iyo kenshi banguta kuko ntibanamenyaga niba naraye mu rugo cyangwa naraye mu rugo nacungaga kumwe nyine bavuga ko bagiye kuryama ngahita nikatira ubwo naba bwete baze kunegereza mu rwego rero iby'abana buriya abana barakundana cyane nkasanga banegeje nk'inyuma y'igipangu tugahita twigendera none buriyane ukiri aho ngaho hari uburyo umwana wanyuze muri ubwo buzima mu buto bwe hari byinshi ahomba hari rwa rukundo mama amwereka hari ya mashuri yiga nabi abenshi nibyo bibazo bagira ku giti cyawe nkiyo wibutse mu buto bwawe ni ibiki ikiwahombye abana mu bakire bakiremwe muturanye cyangwa se abandi bo kwa papa wawe abo babonye utabonye n'ubu ngubu navug ngo bikire ibikomere kuri bo ikintu cya mbere nahombye byatumye ntabwo abagore buriya mu buzima bwanjye si se nkundi gitsina gore niyo mpamvu kenshi nkunda no kwitwara byaba ari imyambarire ni iki ndunda lifesitayile ya gihungu kubera iyo mpamvu kuko narahangayitse noneho rimwe na rimwe nkumva ko na mama yanyanze bitewe n'uko nabaga mu rugo akantanga ariko mama mu by'ukuri nta kintu yarazi ko nyandibuga ko na mama yajyaga kunsura kuri pirimeri yihishe nabyo baza kubimenya nka kubitwa noneho bikazajya birangira ngiye kubeshya nkabeshya uwo mukandida utankabeshya ngo mama wanjye yaje kundeba nka namubeshya ni tutavuganye kugira ngo nyine byibuze ni nko kwigura ni nko kwigura na umva mbaho muri ubwo buzima buriya ngewe ni uko imana izana wumva barire wenda yongere insubizeho nk'uko ubushobozi kovide itaratangira ngewe nyafata umwanya wajya kureba abari abana babakimisagara mu biraro njya kubareba nkabashyira ibintu nyine bimwe na bimwe nkaba nyine tukagenda tukaganira nkababwira ubuzima bwanjye nabayemo kugira ngo nyine nanagira n'inama n'abagabo abagabo umugabo wese uziko afite umwana mu rugo afite n'umugore ni ukuri mwabagabo ngo mujye mugerageza murebe abantu ntabwo muzi ubuzima babayemo ndakubwiza ukuri ko abagabo si nkange papa wanjye yegonda namurenganya ariko rimwe na rimwe bitewe n'uko yabaga yagiye guhiga afite uwitwa ko ari umufasha akamurebeye abana ntabwo yabonaga umwanya ariko ngenda babwize ukuri abantu umugabo wese uzi ko yabyaye umwana hanze akaba abizi ko afite undi mugore ntimurebe ngo umwana usanga asa neza yambaye neza ushobora gusanga bamwoza saa kumi n'imwe ugiye gutaha sibyo barabona babayeho nabi babayeho nabi babayeho bahangayitse bakubitwa kandi ari n'abakire rupangira afite imodoka ebyiri indabyo imodoka ebyiri na moto byararaga mu gipangu iwacu nkajya guto iriya ruhurura ya kimisagara hariya imbere yaririya soko hariya narahatoraguje hariya narahatoraguje ibinyomoro imyembe mbanza kubitoraguza birya ngiyo ninyuma nza kubitoraguza nkabijyana muri baga ariko nkabanza ko saa sita n'intara ndi bugende nko guha abandi bana nabo biriwe bari gutoraguza imigati ibijyanye mwataye sibyo ibi buriya no guti biryo ngiyo si inkubeshye ariko abakire barabita kandi hano hanze hari ahantu hadafite icyo kurya mwana si inkubeshye barahari ese barahari cyane cyane bari abana barahari bibi ryo muta bagenda kujugunya induba hari abana bajya kubitoraguza kandi si nk'ubu ebyiri nabaye muri ubwo buzima numva anezerewe buriya wumazemo igihe kingana n'abumazemo igihe nabaye kwa papa imyaka ibiri nabaye kwa papa imyaka ibiri iri nyuma y'imyaka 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 kubona aratoraguza nkarya ibyo natoraguje nta kintu byari biminkwaye kuko n'ubundi nari mbimenyereye numva binaryoshyesha rwose nta n'ikibazo mfite ahubwo noneho inkoni nizoza numvaga zinda zirambiwe hari umugore ntacyo we gusa kumva yuko niba afite n'umuji nyashwanyi na papa ubwo ni we wakubitwaga hari umugore rero wabaga hirya ya kimisagara ku isoko nigeze kubona mama umunsi umwe utumaherekeje acayo ni we nagenda amubwira mwana uzambwirire mama yuko bahora ba ubwo rero yaje kubibwira mama mama nawe nyine urumva nk'umubyeyi agahamagara papa akamubwira ati ngewe umwana wanjye ameze nabi yaza nawe papa ubwo akabagize umujinya akaba agiye gukubita wa mugore we wa mugore we rero nawe yaba papa ubwo urumva ko ni nge nyuma rero ukuntu naje kuhava narabatorotse nari umwana n'igaga mu ma gatatu pirimeri nari umwana gusa nzi ko mu rugo ari kimihurura ibyo byo narimbizi kandi mama noneho yari n'umuyobozi bari banamuzi muri karitsiye naratorotse rero nturuka urumva nta myenda nagiraga iyo nagiraga nibyo mama yari yaranguriye gusa nanone nkiri muri urwo rugo mama nigeze ku musaza namwe wazamuye agafoto kawe namuri umuna wange amagafoto bo babiri ubwo rero uwo mugore aza kugafata aragatwika ana ntankwita cyane ngo uba uri kureba ngo nyakongomurebamo ibiki aragatwika mu mbabura ndabyibuka aragatwika mbireba nabwo birambabaza cyane ndababara nyine urumva mbaho numva ko nta rukundo mfitiwe ahubwo urukundo dufitiwe n'ababana duhorana kuko barambikiraga abana bajyaga gutoraguza mu gitondo nange ibyo ntore mu gitondo biba hafi saa kumi n'ebyiri ngiye ku ishuri nabo bakajya gutoraguza umunsi wose bakanyibuka bakantegereza nkaza kugenda njyanye bwaba unyemurugwa nawe ubibaze ibyo binyomoro barekeye muri ruhurura ni bimwe na bimwe niba ari bizima bakantegereza bakambikira nange nkabirindira byaba imbyino atoraguje nkaza kubahereza tugasangira ubwo buzima mbubamo rimwe na rimwe hari umuti witwaga ngo salamiya ubu ngubu ni bubu nkuze nibwo namenye ko ngo wavuraga ngo niba womora ibisebe simbizi ibintu wavuraga uwo muti rero ngewe ndawibuka yajyaga wumma ngo mpunywe unuka cyane n'iyo uwunyweye uratwa umeze nka rikeri nk'iya vorute nka mirongo itanu akawumma ngo niy mpunywe unywe uwo muti kugira ngo ubyibuke akawumma ku gahiko ntago mbizi unywe saramiye uba witaga saramiya w'umutuku w'umutuku ukaba ndawuze ngo ni ubu ukawunywa utarwaye nta ndwara n'imwe se hari mboba irwara mu by'ukuri ahubwo n'imana ni nk'imana yandindaga muri ubwo buzima nabaye intege ndwaragurika gusa njya gutoroka mu rugo bari bankubise bise urabona buno busekuru ubuhini bubamo basekuza oya

arambwate iminota ibiri iragera ndatangira bushyashya naciye mu gikari ndiruka njya kwa wa mumama weya we yari atuye hirya kuko twe twari dutuye hepfo ya sitasiyo ya kimisagara we yari atuye ruguru y'isoko urumva ko harimo akagendo katari gatoya ndagenda mwereka ukuntu nabaye intoki zabyimbye hari ku cyumweru nambaye ubusandari bwacitse mbada mbgenisebe ubamva bari ubu nkataha nkajya kureba mama uwo mugore arebye ukuntu nabaye amitike uko ngiye nari umwana kwa ari bubobo nari inzu ubwenge amuha ibiceri magana abiri icyo gihe kujya mu mujyi byari igiceri cy'ijana anyandikira ku gapapuro cy'imihurura ku kabindi kuko twe twiduteye munsi y'akabindi yo ku kabindi mba neza imodoka ngera mu mujyi noneho kubera no gucakura n'iki nanabyibagiwe ngo ngiye kicukiro ko niho iwabubama mu bundi wanjye avuka kicukiro ni naho batante famiye yanjye nyinshi we noneho ngeze mu modoka nishimye numva nta shyibyinkoni numva nta ribi ngo mvuga ubugambo nyine nkazajya mbwira umugabo twicaye nk'abwane wongere kureba mama wanjye ahantu bita kimihurura ku kabindi akabati se ko uba uciye imodoka ya kicukiro ndabona reka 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 dore mwereka ko agapapuro ansohora mu modoka ajya kuwunegera ndatangize muri karitsiye rero abantu bari bazima amadamu ubabwira barambira tubagege gusenga ari ku rusengero kuko urusengero narwo ruri aho ngaho hafi kuko hari ku cyumweru mba ndagiye uko nta kirukanse urukweto rumwe rwanacitse ndageze muri karitsiye ndarujugunya nsigara na rumwe ndagenda ku cyumweru kabisa mu gitondo nahise ngenda mama kuko yari yaririmbaga no muri corali nta kubaririza nahise ninjira mu rusengero ndamubona ewanamubabaye mama nawe akimbuna ahaguruka amufatira nk'amu hagati gutya ahita amusohokana abantu bose barambona abantu bari bazi ukuntu papa wanjye ari umukire barambona ariko bagiramo ikibazo kuko n'umupasiteri w'aho ngaho yari inshuti ya papa mama ahita mfata ahita asohokana areba ukuntu nabaye nta no kwirirwa mbaririza duca mu rugo anyambika utwenda twa murumuna wanjye natwe tutankwira ahita anjyana kuri fayisali kwa muganga yasanga baramugaje cyane ariko kuwumugaza intoki zari zabyimbye ku rwego rwo hejuru ntabwo bashaka guhina ubuya harihanarimbyimbye intoki ariko numva nta kintu bimbye ko nabonaga ngiye kwirebera mama nkumva nta ribya mama akimbo nta nyine urumva n'amarira niki ahita ntwara kwa muganga aramvuza ishamani rye birana ihangane buriya ihangane isi niko bigenda ariko bizashira ndabona mama ahise aguhamagara ahubwo iki wibutse kikubabaje cyane buriyani ni ibisanzwe reba mama wange rero ni nshuti yangi byatari wibutsa iki nyerero ni ahantu ubwo ari n'ibintu bya danje ahubwo nibutse ari ni ahantu ngombwa nk'abantu bahangayitse ubundi ariko nge mu buzima bwangiritse singudane ko umuntu uhangayitse kuko nicyo kintu cya mbere kirimbabaza aho ngasaba imana avuga ngo uzame ubushobozi kugira ngo ye nyine nange njye mfashe abantu bafite nk'ibyo bibazo nyine mba nibutse nk'ukuntu nk'ubu ngubu uyu munota ngewe emeze ngewe simubeshye bimba imbaraga kuko ntandukanye n'ukuntu nari imeze nakuriye mu buzima bwa fo cyane ariko nyine nk'ikintu nabwira nk'abantu sibyo nta kwiyibasa be nta n'imana itagukurana nayo itakugeza yewe hari abantu bambona gutya bakumva ko nyine wenda sinzi ubu ukuntu nabivuga kuko wenda anakure nko mu buzima bwa danje hariho nk'umuntu twari turi kuvugana nkur'umuntu wakuriye mu biryo kabisa n'ubundi ntago njye nakure mu buzima kuko nari ifite famiye ikenye oya njye nakure muri famiye papa wanjye afite ibiceri ko yari afite n'amazu menshi kanombe ni amamwongi yakoraga muri kuri supleme nta kibazo yari afite ariko nyine mbaho kubera umugore nyine uwo mugore mukazi mwembesheho mu buzima niyo mpamvu ngewe si ngubu ebyiri ngiye yiyomba n'umwana ngo wowe ngo ushatse umugore ufite umwana mugiye mugerageza mureba abo bana banyu sibyo murebe nyine mu sinzi ubwo buryo muzabimenyemo kuko n'ubundi nimushaka kubyereka abo bagore banyu yuko muri kubuku kubitaho cyane ahubwo nutume uwo mugore atamukunda akanamufata nabi ibyo atari rero biba bisa kugira ngo ushyiremo ubwenge kuko njye nk'uwo mugore ndabyibuka yangishije papa mwangisha nyina ubwo ari nyirakuru wanjye nasi kugeza ubwo na sogokuru yarapfuye papa ntiyajya kumushyingura warugeza ahantu tubwira buriyani mwage fayisari baratuvuza uge fayisari nge barambuza ubigeze nko mu masaha atatu z'ijoro papa aza yahinda urumva ko yaratashye arambura ewa nayo isaza yakamije ati nta mwana wanjye wageza mama ati sumbaze umwana gute naramuguhaye ahubwo ngo umwana wanjye arihe hari hari umushyitsi rero wambonye aba aramubwira ati eeehate uzi ko uyu mugabo asa nk'umukobwa we papa ati ngaho umwana yageze aho mama aramubwira ati ndakwinginze niba uzi ubwenge wansohokera mu nzu kuko uko naguhaye umwana wanjye icya mbere cyo imyenda namuguhaye niyo yagarutse yambaye ikindi ubu uyu muntu utukura umwana ameze nk'uko icyo gihe n'umva rero avuye no kwa muganga nanaryamye urumva numvise ko papa ngira ngo agiye kumfata ansubize hariya nyine kwa mukasi enda nihisha cyane ubibona kugira ngo papa mbone byabaye ikibazo arandeba nawe abona ni ibintu bitabaho areba mama anyweye kwa muganga amwereka n'imiti banyandikiye n'iki no kwa muganga nawe mama bamubwiye nabi baramubwiye ati muri iyi mwebwe uyu mwana noneho urumva nabyo nibyo nariye n'iki nuba nta buzima bwiza na nimba ku buryo ndabyibwa ko icyo gihe mama yigeze gufata umwanya munini wakonje wo kugira ngo anyiteho kuko nari imeze nabi ora umeze nabi kubera inkoni nari umeze nabi kubera inkoni n'ubuzima butari bwiza kuko n'icyo gihe namaze igihe kinini ntari kwiga n'umvaga ni iby'ishuri rwose ngewe kwiga kwa ngendanmbikeshamama hanyuma wenda dukatwa mve buriyani umaze kuva kwa muganga ubuzima burakomeje mama ntabwo yongeye kugutanga nyuma y'aho ubuzima bwawe bwabaye uburi ubuzima bwanjye nge rero nanone nabayeho kwa mama ariko nawe ntamukunda n'umvaga ntamwangiraga yuko nyine yananze urumva kurumvana kutamukunda si uko nyine namwaga ko yambye ntabwo namwangiye yuko nubaga ko ubwo buzima bwose naciyemo ari ukubera we ko twara abana ga arantanga ahubwo njye nkibazima batatanze uwo muri umunara wangira niko ubwenge bwanjye bwanyerekaga kandi ko kari gatoya ahubwo njye agatanga ngewe urikumva nyine mbaho muri ubwo buzima nmamotura abana ndiga niga mu basereziani primaire ndayirangiza primaire ntangire segonderi reo ntange ibintu by'uburara ntangira ibintu by'uburara kwifata nabi kwanga kujya ku ishuri najya ku ishuri nka karota mumara bimenya ariko ukozi ikibazo nahuye nacyo mu bwana ntanyereke ko nyine nakosheje cyane gusa akambwira ati ibintu urimo si byiza ahubwo anyinira diri na famiyeya ndikubona ufite famiye y'iburundi anyenera diri njya kwiga i burundi nabwo ngenda ngenda i burundi nize muri lisede bubanza ndangiza mu cyiciro cya ade muri informatike dejesite ububanza ni mu ntara yegeranye na bujumbura niyo ntara yegeranye na bujumbura ni ububanza yego uko nyigerayo mu minsi ya mbere ntegereje ko abanyeshuri nabanje kwiga mu bintu bya tekinike niga muri etebe ariko kumamara igihe gito njya kwiga rero muri resebu bubanza niga informatike de gestion mama nyine ubwo njye njya kwiga i burundu nabwo bigoranye ambeshye ko nyine arambwira ati rero urabona hano mama wanjye nawe nawe sinzi ukuntu navuga nyine kubera nyine gukurira mu bana benshi b'abahungu n'abo yareraga kuko mama afite abana yareraga ni umuturanyi wari ufite abana aza gupfa apfuye rero mama arabafata urangije burundi segonderi narangije burundi segonderi amenyana na se w'umwana ifite umwamenyanya ukiri burundi twamenya nyiri burundi niga mu mwaka wa nyuma yego nibwo wabyaye nabyaye ndangije kwiga ngewe yego nibwo rero nabyaye mpita ngenda tujya kuba muri kenya kuva muri kenya nge sawuza afurika mva sawuza afurika ngaruka muri kenya kuko umwana wanjye yabaga mu rwanda ariko wa mama kuko yari ari mutoya ndagaruka nza hano mu rwanda niga muri munt kenya umwaka umwe ikiba mu mujyi biranga nyine kubera impamvu ze kubura n'iki n'amafaranga ariko ubwo urumva ko na nimajije kubikunda numva ashaka kwiga kugira ngo nzabone amafaranga ubwo rero bimajije kwanga nibwo rero natangiye kwikundira ibintu by'umuziki kuko n'undi mba muri kenya najyaga mu bintu by'umuziki nkunda kubekinga muri Live Band ya kidomo mvamo mbivamo ngarukinaha kubera na famiye niko rero gutangira kwiga iby'ubudice ntabwo mbigereho buriya mwavuye Burundi mujya muri kenya mujya muri south africa wari kumwe n'uwo mwabyaranye mwari mwagega mu biti byari bike ubu bogere bitewe n'umwana niba umwana muto nawe yagombaga kumwitaho nta bundi buryo byagombaga kugenda twagombaga kuba turi kumwe kugira ngo yite no kuri uwo mwana wiwe gusa south africa twagiyeyo yari diri yari diri y'akazi kiwe urumva rero nange tuza kujyana yuko yari afite amafaranga arangyana amaze kubona diri bayi sa gisesifu ngiye wenda agaruke n'umvaga nta n'umutima mfite kuko umwana wanjye yari ari mu rwanda kandi yari ari muto ngiye ndongera ndakata ndagaruka kuki kukimutabanye nk'umuntu mwabyaranye mwamara igihe kingana n'ubundi impamvu tutabanye ni uko ntabwo nge twigeze ntabwo yaneye inda dukundana ujyana wenda ngo tumaranye igihe dukundana byari ibyagaruka kuko yakoraga muri banki. ubwo nyine by'amafaranga byabakobwa byo gukunda amafaranga ni muri urwo rwego yaneye ariko nanjye gisina ntabwo nta n'ifite umutima wo gukuramo ibidusibye ko ntari n'anabizi nari muto ntabashiti banjye bambwiraga ati burekana buriya nugiye kubyara buri muracyari mutore ibyo bintu ariko nyine numva nkumva mfite ubwoba pe si uko nanze kuyikuramo wenda buriya byakawe byaranabaye gusa muri nge numvaga mfite ikintu cy'ubwoba numva ibyo bintu ntigeze mbikoraho na mbere numvaga ntanabikora rero ndategereza mbyara umwana iwana umwana mwiza munsi umutipe cyane ndaje ngere mu kanya ku by'ubudije kuko ni rugendo urugwawo rukomeye ndi buso ni cyiciro cya nyuma kivugaho muri iki kiganiro kikagusubiza inyuma muri bya bihe wanyuzemo bibi byo kubaka umuhanda gutora mu bimoteri ushakisha ibiryo bwa buzima bwo kubitwa na mukaso ni n'ibihe bikomere byagusigiye mu buzima bwawe ibikomere byasigiye nkumva nakuze nanga igitsina gore mu by'ukuri ko no kubyara kwanjye. nabyita ko byari nk'impanuka nk'impanuka ni neza gahararo ko abana bakirangiza ishuri ntabwo byari ibintu byanyakonje numvaga ko mu buzima bwa nyina zigira kubera icyo udashaka kuzajya impamvu numvaga ntazabyara numvaga ko ndamutse mbyaye nkapfa nibyo nyina atekerezaga kuko n'uyu muntu atamurana igihunga nkapfa nk'umwana wanjye nka se akamufata akamujyana kwa mukase azabaho nk'uko nanjye nagena abayeho nkumvareho kugira ngo nzaba baze nzaba bare kubera uwo mwana nawe bare kubera njyewe numva nta sinzigera mbyara numva nyine ntago mbikunze ni urumva bituma kandi nkora nanga igitsina gore ariko waje kubakunda nyuma nyine simbizi biba biraho nyine tu biraho ariko burangiye rwose vayibu z'abagore ntago sinzigunda kubera ibyo bibazo wanyuze buriya niba ari cyo cyakuvura ibyo bikomere wahuye na byo ntabyo kuko ubu mbayeho neza mama yatumye niga ndasobanukirwa mbasha kumenya yuko mama nta ntaruhare yabigizemo ndetse mbona ko na papa wanjye ntaruhare yabigizemo urumva ibibazo nabiterwaga n'uwo mugore rero ukumva gusa nanone binyigisha nk'ubu nkange sabin nkubeye ngira amarangamutima kuri bari abana ahubwo ubu byarashize mbere nagenga nshya no kuba kuri barabona bari gusabiriza nkagenda ndikurira inzira zose wiyibuka nyine nkareba ukuntu bababaye ufite ngewe nkabareba nkahita mbona ko niyo bageze mu rwobo runaka nkumva agahinda karanyishe ariko sabe nge niyo mpamvu nakubwiye ati ngewe n'iyo mbyutse kuko ubuzima nabaye mu bitandukanye nubwo ubu mpu nimba mbasha urumva ko mbere nafataga inyama mbisi rimwe na rimwe nka niba ni rimwe na bakamfata bakanankubita ariko uyu munota niba mbasha kuzigurira nkaba mbasha kujya muri busheri nkazigurira rimwe na rimwe nka zirya zitogoshe nazirya zoke nazirira mu kabari nazirira muri hoteli ni ukuri siinkubeshesa imana itakura umuntu niyo mpamvu byereka nkubwire nta buriya nge nk'abantu asabye ubufasha ngo babafashe intera imbere bakabyanga hari aho mita nongera nkabagarukira nkabona ko ni igihe cyange buracyari kitaragera niyo mpamvu ngewe n'umuntu usabye ubufasha wenda sinanabuguhe ntukandakarire kuko buriya ntabwo igihe cyawe kiba kiragera kuko kigeze nimana yanacamo muri wa wundi ukwanga akabigukorera si sibyo kuko nkange ngewe ukuntu mbayeho nsinkubeshye mbega ni ku bushake bw'intange birantungura mbayeho kugutungurana ndabyuka nkabona ibintu imana yankoreye yahoreye nkahumva niba inabaho nkubwase gukemana nkorera ibintu nk'ibi ngibi kandi wenda ndi n'umunyabyaha rimwe na rimwe simba nanakoze n'ibyo wifuza nkarebe n'ubuzima ngewe hageze igihe nkazajya numva ntapfa kuko ndabyuka nigeze no kujya ku muhanda kugura umuti w'imbeho nari umwana wikwiyemura ubuzima ndavuga ariko ngewe n'ubundi kenshi nkabiterwa n'inkoni akasuha kinywera umuti w'imbera ko bavuga yuko iyo uwunyweye uhita upfa ntabyibuka icyo gihe nigeze kujya kuwugura noneho uwo munsi nagiye kuwuguriraho nibwo mama yari uzi kudusura mama nari imufite mu mufuka mu gafuka k'ipantaro kano gato none amerekeje mama abona agashashi naho rero mama yatangiye kubona yuko byanga bya afite ikibazo ndamubeshya ngo ni uwo bari bantumye mu rugo arangira ati ngizi ukuri ndamubwira ati rwose nibo bari bantumye ati mu cyumba cyacu babamo imbere niba uriya bantumye ntabwo kuba nibagiye kumuha ni ikibazo arabyumva ariko agenda afite ikibazo gusa umwana batumye umutima bakawubikamo hano igihe cyose namariye mu rugo akaba atari yawo kawutanze yumva ko harimo ikibazo unumva rero unakuze numva ibintu byo kubaho numva nta nibyo nkeneye kuko nabonye yarakiteye ko umumama yarambuje cyane bamubwira ko mfite ikibazo mumara iyo yanangize ikibazo kinini iratwika iyo yanangize ikibazo kinini ni nayo yatumye mama asabi uruhushya nange mara igihe kinini ntasubira ku ishuri kuko yari yarangije kundabyibuka ko icyo gihe nigeze no kumara igihe kinini kwa kanimba ndwariyeyo ndi mu bitaro hano hepfo mu mujyi ndwariyeyo ko twivurizaga kwa kanimba no kuri fayisari malariya igihe kinini rwose mu marwaje meze nabi cyane ariko kubera ibyo bintu urumva n'ibyo biryo biba isinzi ko kongera ibiryo bikugeza uyu munota hari igihe ngewe njya nigurira igisheke nka kiryango mu rugo abantu bakanganga kugira ngo bagire ku bubobo nkabugana mwana uri kuvuga ngo ngende ku bubobo ariko ntugene nabaye imbobo iyo witaho we imbobo nta kintu unjyana cyangwa ngo munda ahandi ubu ku mbonuko byaba bitetse hari umwana twize kujya gusangira ahantu arambwira ngo umwana ngo ntabwo narira hano ngo ndiye ngo ahantu ngo hari umwanda hari mu buburushete ariko nshaho aho ariko aho hantu rero nawe uhageze ntabwo waharya ariko ngiyo mpageze ndanezerwa nka ntabwo burushete yaciye ku muriro ubu arangiza uvuye mu kimoteri mu kimoteri ndavuga ati reka reka uwo mwana narariye nta kibazo ujya ndahunganye kuva nabi aho ngiye buriyani ntakintu ndarya ngo nve mu nda handi reka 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 iyo bintu byose ndarya ewa nk'umwumva nyine mu yanjye ntimubanza niyo mpamvu mbyibuha kuko nigihe zihumbeye kandi si nkunda no kurya cyane ariko njye kubera ukuntu ubundi umubye mbayeho umunezero mporanezerewe ntibikire umunezerwa ntibaze ukuntu natoraguzaga mu muhanda ndi ho ariko nkaba nibaza ukuntu noneho niryamaga sinzira noneho mfite n'umuntu mbwira ngo mva ngo ndashaka kurya ibi eeeeh eeeh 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 amazi wa kubera ikizamubwira ngo niyashyirize kode ngomba kujya mu nzu iba irimo byose igomba kuba irimo amazi ni ukuri yakivaze urwo rwego niba kandi butiyashyi bumva ni ukuri kumanika mbabwizukuri ukuri hazagira umuntu wiheba ibe ukennye ibe warakubiswe ibe unanafite n'umugore uri umukena gufata nk'imbobo ujye umenye yuko ni igihe cyawe kuko ni igihe cyawe nikigera cy'uko ugomba kubaho neza ntabwo uzanagenda n'umuhanda utore na miliyoni ntabwo umenya ukuntu bigenze ntabwo umenya ukuntu bigenze sabin ngewe njye nireba si mubeshye buriya iriya kimisagara ndi mu bantu bayijyamo kenshi cyane gashoboka ntuye na hafi yawe nyamirambo na kimisagara biregeranya ubu ni uko nta mafaranga mfite kubera covid ariko ubundi najyaga njyayo nkajya kureba barabana baranananze ni inshuti zanjye nkagenda nkabareba ewe wanareba utuntu nyine tw'ubwo bushobozi bfite nkabagurira tukicara nkabatera sitori ni mwebwe ntujye mubirya munezerewe samutayu agenda tukanasangira ibyo bintu batoye nyine ibyo nsanze nyine bafite ntabwo ukarya ibyo batoye imbere y'imana sabe nge mu bu kuko ntabwo sinjya kubarika ibyo batoye nkagenda bashyiriye n'ibyangiye ariko n'ibyabo tukabisangira kugira ngo bakomeze banyiyumvemo wumve yuko nta na nakurimo niyo mpamvu rero ngewe ngebura no muri karitsiye uhura n'umuntu ugoye kudora ijije buriyani ijije buriyani nk'ubwo mwibaza ibyo ari muhugurwa nk'iyo mpamvu biri ku ncanga ndi na kamambiri n'ikabutura ndikwizerera muri wodi none buriyani waje kuba umudije waje kubitangira nk'uko utubwiye ugeze i kigali nyuma ya munti cyangwa igitangira ishuri ufite umuntu wagukuruye ukuboko akagufasha akavuga ati nge kukuvana hamwe paka buriyani ashayiniti nta muntu n'umwe ngewe wafashije ubwo ni muri cya gihe cya ngego cyari kitaragera ngewe n'arabikundaga kuko urumva nawe imvuye n'ubundi mu muziki ariko ngeze hano uko ndabyibuka hari umutipe witwa Eric ari afite bande yitwa seruka music Band ni umurundi kuko ukuntu ari nk'udanga kuririmba najyaga nge muri iyo petisiyo zabo kumva nzi kuririmba pe cyangwa se buriya wazaje tukazajya turirimbana

iyo nica ndabona ibyo bya erega abandi none se niba yarakuriye mu gipangu ngenga kure muri rigori uri buva uwo muntu tumeze kimwe koko ngenda nabaye imbobo ubuzima bw'ububobo ndabuze uranyuma mu gihe nta muntu ushaka kumucabitiranya kuko imihanda ndawuzu imihanda nayibayemo nanayiraramo nta muntu urengeje ushaka kumbindikira ngo mbeshe ngo ibi ni ibi ni ibi ni ibi ni ibi gutese ibibazo ariko mbonye ubushobozi bwo kuba nyifite ninywa nezerewe nanahimba zimara mbwira ko wamanawa wowe watumye peti mitsingi nziza mu gihugu warakoze wamanara ni ukuri uri kububasa be aha waje kuyivamo aha ndeperi uri kuyivamo ubu noneho n'ahantu nsigaye ntuye nturanye n'urusengero rwa deperi ntago ari ukuyivamo ahubwo ni uko wendagiye uko meze uko nyine bambuna inyuma ntabwo wenda usibye ko ntawambuza kuko iyo nshaka kujya gusenga nambara umupira w'amaboko maremare nkambara ipantaro yego nkambara ipantaro nkigira mu rusengero nta muntu njaginga nyine barande babakumirwa ariko ngeye icyanyanya nbaroguzi ngasenga nkitahira kuko no mu rugo njyadasenga singa n'ijyamanasenze simbyuka ngo ntibagirwe gusenga ni ibintu bye bya buri munsi byanyanya kubona ibintu natojwe nakuzembona buriya ni bwa buzima bw'ibibazo cyane cyane nubwo bwigisha umuntu buriya buzima dj brian yanyuzemo akiri mutoya ni iki bwakwigishije yamasomo bwaguha kwa kundi bavuga ngo isi yakwigishije ngo isi yarangigishije ni iki bwakwigishije ikintu ubuzima bwanyigishije ni uguca bugufi ubu kumbona ngewe rwose ubu uri umukarani buriya njyana mukarani nani yabwira ati mfite gitantu cyane twirase kuri butike tunywe tubyere nhinzwa no kwambara inkweto nizo zihininza zonyine kuzibona ubundi nitwagiye atazagira n'umuntu nyisangira kuri butike bacuruzamo amakara n'imiceri n'ibirayi ndi kwinjywe na byeri uzumbwira ngo dijye buriyare reka njyewe bwangishe guca bugufi sibyo kandi noneho ikindi byamaye urukundo rwinshi rwinshi cyane ubisaba njye kumara njyengira imuwe ngira impuhwe mfite hariho umwana uba icyangugu ndize ndagira ngo dekati bigeze ku mapositingi umwana ugenda akuruza amavi sinzi niba mwaramubonye umwaramubonye uriya mwana rero yitwa mari yitwa mari mariko ubwo nyine ni mariko yego se no no sabe uriya mwana ngewe nkibonye iriya positi bwa mbere narababaye agahinda karani ncandali randavu kose nibyo nyine birarangira ariko kasuku buriya abantu banga kasuku ngewe sinzi wenda sinzi wenda mu mwangirira ibigango aba yavuze ariko buriya uriya muhungu hari ahantu agera nyine nawe agashyiramo gufasha uriya mwana rero ngeka kasuku twari turi kuvugana arangatse buriya hari umwana ubabaye sinzi niba kuko yari yumvije ko dufasha abana sinzi niba cyo mwamufasha ndabugana impanimero yabo ahamereza nimero y’umutipe yitwa onore n'impanigi umugisha wa muhungu wa hantu uri imanigi umugisha. onorero rero ni umutipe nta n'ibintu bya mirenge afite ariko uba hafi ya yuriya mwana hafi babicyangugu uriya mwana rero nanjye tuza kumenyana mu bushobozi bwange buke n'ifitiye ndabwo nange nzajya mbafashe uko n'ifiti sibyo sabiye urumva biragora gufata inshingano zo gufasha abandi bantu nanjye kandi wenda bitaragenda neza ni ikibazo ariko ntumbaze ukuntu ibindi mwana ibigenza ukabona n'ayo mafaranga mu bintu bitunguranye nanjye nkafasha uriya mwana uriya rero uriya mwana akenshi ibe n'uyu munota njye niyo tuvuganye kuri telefone kuko anyita atantine turavugana rumva iyo afite ikibazo noneho ikintu cyimbabaza azi yuko ari ngewe ni ukuvuga ngo iyo afite ikibazo nyine nk'ikintu akeneye aba yumva yuko ngewe nyine yumva ko ngo ngewe ahana mfite mu bundi bushobozi muri icyo kintu kenshi rero hari n'igihe buriya bamumagara nta n'ikintu mfite ariko sabe agahinda kakangica kavuga ariko se niba warabonaga koko yuko uyu mwana azizera ko aricyo namumarira akaba byize yameze kuriya nawe ukaba nta bundi bushobozi urabibona nta kintu mfite bimariye iki nawe wamanaye bikumariye iki ngiye rero buriya simbi imana ibaheho ariko ngewe buri ahari ukuntu yicaranye nkanaburana njye nyine mu cyuma nkayiburaye nka bwose bukukumana nkawe koko nawe mbwira watumiraga iki tumenyana nuriya mwana ko wari uzi ko nge nta kintu ufite cyo kumumarira kuki watumye mumenya niba ariko utuma amenyana nundi mukire bikagira inzira nkito tomba bikanarangira nkanabyibagirwa hajya kora nkabona ariwo nk'umuntu w'umushiti wanjye agiye yanyohereje ibihumbi icumi nkafata bitanu nkabyohereza na nyine nsigarane ibindi bitanu uriya mwana rero usibye ko ndarashimira n'imana twagiye tubona abaterankunga bamwe na bamwe ubu kwa muganga baramubaza amaguru afite sima amaguru nyine barimo baragerageza barebe ko amaguru yarambuka hariho n'umuntu ufite umutima wo kumufasha kuba ari kwa muganga wenyine afite nyirakuru ushaje niwe babana ntabakenenya kujya bari barimo barazamura nyine amatafari itwikirizaho kugira ngo bazamure wenda akazu k'amatafari y'ubugoryi aba ariho bajya n'undi muntu ufite umutima wo gufasha ni ukuri yanyandikira uriya mwana nawe agafashwa kuri dj Brian rwa kuri insitagaramu ukamufasha rero sabe nge bya ubuzima nabayemo bwatumye njye ngira urukundo ni mu ariko zikirenga pe zikirenga uwa mukaso waramubabariye naramubabariye kuko nawe ubuzima ubu ngubu arimo kuko papa wanjye yarapfuye yarapfuye yaje gupfa nyine inyuma nta nubwo apfuye kera ngira ngo nta n'umwaka uracamo ndumva nta mwaka uracamo papa apfuye uba atari wenda ubaye wananageze ni nk'umwaka n'igice yaje gupfa nyine uwo mugore nawe rero nyine by'abagore nawe urabizi ubwenge buke bwo kugurisha ibintu byose uzi ngo wenda wigira mu bindi bintu nyuma nza kumva ngo yarwaye diyabete ariko mu by'ukuri naramubabariye ariko mba numva ntajyayo numva utajyayo akubigeza gusanga nibura ngo akubaze ati buriyani yaje gusaba muwangimbabazi nawe uraziwe yaje gusaba mama imbabazi mbi burundi kuko uwo mugore sinzi niba ngo yarashakaga gukizwa ahantu rero agiye kujya gukirizwa baranze baramubwira ati genda ubandu usaba imbabazi ya mukobwa arazaza gusaba umumwanya imbabazi ndiba urundi mumama arabimbwira arambwira ati rwose mubohore yagende yibatirizwe yikirizwe mubabarire ndamubabarira ariko nyuma nanone kubera urupfu rwa papa nyine rwaje ari ibintu bitunguranye aza no kutuberanza no kubeshya umuryango nanone numva ndamwanzi nyine mbayaho sin nshobora kujyayo kuko iyo tubonanye nta nubwo ntameze neza ego ariko nanone ntakongera nkareba ubuzima mbayemo rayinawu nanone nkumva ni itegeko kumubabarira kuko buriya ni imana wenda yari yarabishatse ko ngomba kubaho kugira ngo wenda ngende no kureba nabo abana reka mbabwire kuko abo bana bari alisabete abo bana wenda na leta ndayishimira ko iyo ibafasha kuva mu muhanda ariko harimo abandi barimo hari n'abakigeri n'ejo bundi bari bagiye kumfunga ndimo ndagenda n'ubundi ndatubonye tubiri turi kunywa kori manura agapfukamunwa ndagenda ndabafata gutya nyine mbabwira ibyo bintu murimo nari mfite magana atanu ndi gutaha ngira ngo ni nayo naringiye gutegesha ndabwa ya nidora mfite magana atanu ngiye kuyaba ariko mbere yo kuyabaha tuganire. ubwo rero nimashije kuyabahereza tugeze imbere bo bariruka ntibirwa ikintu birutse mpita mbona baje kumfata abanyerondo ntabwo nga ko turi muri kovide ugafata abantu nkuko ndabibasobanurira. nyirabizi naho abanyerundi bafunga umutwe babanza kuwufunga nyuma barawubana barawubanura nyine urumva barandika nditahira buriyani tugana ku musozo ikintu cya nyuma nkubaza ni umuntu wikitegererezo mu buzima bwawe ugenderaho cyangwa wubakiraho hari buriyani wanyuze muri bya bibazo hari buriyani wize ariko ntiyarangiza uko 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 yabishaka kubera ayo mateka kuko birushaho gusanga niba ari muri pirimeri waratsindwaga cyangwa muri segonderi ariko ari bya bibazo mu mukaso yaguteje hari na buriyani w'umudiji ninde muntu ugenderaho wubakiyeho ubuzima bwawe ni buriyani wabaye kwa mukasi niwe rero umudo niwe rero umudo wanjye kabisa kuko iyo wana ni we kuko kenshi njyewe niba ngiye gukora ikintu nkabanza ngo mfite ubundi cyane cyane nko ku bantu bari abantu basabiriza baza gukomanga ngo mwampaye mwampaye burangiye we kenshi iyo ufite umwana ntabwo nyengera kwihangana ntabwo nyengera kwihangana ku buryo n'uwo mwana nakubwiraga tujye dufashe uwo onore warabizi wehejya akamwira atakose buriya uzafashe umuntu ugutuma umuntu ukarira kandi akwizeye ari wowe azi ko none ubwo mugavugana uri kurira ngo uzwe ngo bizagenda bite urumva nk'abo bantu baza gusabiriza kenshi igihe iyo umuntu afite umwana naho naba nta kintu mfite ntanakikopesha ukagira icyuma cyane mba numva akaba barafite ngendaga firinga kunda akazi mba ari abana b'imbobo bo bo rwose na n'uyu munota byaranze ngewe iyo mbarimo mba numva afite agahinda n'amarira adashira mbega mba numva undi muntu utandukanye n'uwunyine ndubungubu nkagerageza kwisanisha nabo kugira ngo babyumve baba banambona bakareba ko ukuntu umeze nubwo buzima nabayemo ukabona banezerewe ukabona nyine hari icyizere cy'uko nabo bishobora guhinduka nkabyumvise abantu benshi benshi wenda babonaga buriyane bakumva yarakuze nyine nta kibazo na kimwe mwabyumvise igihugu usom wambuga ni ujyaje ngo igitabo utaragifungura wegeze kubivuga mwumvise urugendo rwa buriyane byari bishaririye ariko biza kuryoha bigizwe muri n’imana igihe cyawe kiragira nawe niba wacitse intege ikindi umuntu ukeneye buriyane kuba yamuvugisha mu buryo busanzwe ntabwo yatanga nimero ye ahubwo hari insitagaramu handoye dijye buriyane bifatanye rwa sinzi niba ntibeshye ni ibyo ni ibyo ngibyo ni ngaho wanyandikira ubungubu ndi no gukora nani sitopu ndakeka ko uyu munsi ubu uyu munsi turi kuvugana nawe n'ubwo iri bugere kuri yutibi yanjye yutibi cano yanjye abantu bakeneye nanisitopu zanjye bagiye babisaba akenshi wanuye umunsi ukabisa irabiriho yego nawe ni dige buriyani dige buriyani cyane ukomeze ukomere ntugacike intege hahandi wavuye niho habibya hatari aho ugeze ni heza wakoze cyane kandi bwoneshanse mu buzima nyarasibukuru